hariho kugenda mugafata bano bantu abo ba Shadibu ba DJ Pius n'abandi bagiye batandukanye bari gukora kariyeri zabo mukahita mubibatiza ubupagani bigatuma bumva ko hari kuko nimwe babona bigatari bituma bumva ariko Imana itabemera baje kuyisanga. Reka nkwereke umukobwa wambaye bikini ari kwamamaza ibyo yamamaza ko ariyo kariyeri ye. Nimbanze nemere yuko kariyeri ye nta kibazo ifite no kwambara bikini nta kibazo bifite. Noneho ubwo bambara amajipo maremare tuzanye busugimetre ntitwasanga barasugiwe. Nge nemera yuko ubwami bw'Imana iyo abatwara busobanukiwe neza umuti wa covid wakabaye korwa n'abarokore babandi bavuga mu ndimi akavuga ati ndumva ndimo mpishurira. Twongeye kubaha ikaze nshuti bakunzi ba Ishakiro TV, tubifuriza amahoro y'Imana mu bice byose muherereyemo, by'umwihariko abari mu Rwanda, no kuvuga ni mu ntara zose z'igihugu ndetse n'abari mu mujyi wa Kigali, abadukurikira bari hanze y'igihugu cyacu. Turabizi ko tuhafite inshuti kandi zidukunda, tubateye iteka kandi tubifurije amahoro y'Imana nk'uko nari mbigarutseho. Ntatinze nk'uko mubibona imbere ya kamera turi kumwe n'umukozi w'Imana ufite byinshi tugiye kuganira, ariko reka tubanze tumuhe ikaze. Muraho murakoze kunyakira kuri kamera zanyu. Yego, amakuru y'iminsi Apotre. Amakuru ni meza, bakaza bari kenshi n'ibindi n'utundi tuntu tubazo no gukomeza gukora inshingano n'umuhamagaro wawe. Yego, amazina yanjye ni Apotre Mutabazi. Yego, amazina ni Apotre Mutabazi. Abadukurikiye barabyumva neza. Kugira ngo dutangire iki kiganiro neza turi mu mwuka ndetse tutageraho dusitara nk'abantu, Apotre mwabanza mukaducishirizaho isengesho rigufi hanyuma tugakomeza. Uwiteka Imana ndagushimiye ndaguhimbaje, ndagushimiye kubw'abantu bazareba iki kiganiro. Ndagusaba kugira ngo kizabafashe, umwuka wera atuyobore kugira ngo tuvuge ibigira umumaro n'ibyungura, kandi Uwiteka Imana bazabikurikira umwuka we nawe azabafashe kubyumva. Umugisha abateguye cyangwa se iyi televiziyo, kandi umugisha abagikurikira bose, uduhe umwuka w'ubwenge n'ishurirwa kugira ngo tubashe gusobanukirwa ibyo tuvuga, kandi byose ku rwego rw'icyubahiro cyawe. Amen. Apotre Mutabazi ni muntu ki? Apotre Mutabazi ni umugabo w'imyaka 33 shyira 34 w'abana 4. Nkaba ntuye ibyumba mu nzu ibyumba 4 na saro, nkodesha mu byanjye 30. Niyo mpamvu najya ntura i Kigali, gusa ofisi yanjye ikaba i Kigali. Naje gusanga i Kigali kuhishyura bigomba kubanza kubyigaho no gusengeka kumva ko Imana iri kuguha amakuru yo kujya i Kigali. So ntura ibyumba nkakorera Kimihurura, ofisi yanjye iba Kimihurura. Ariko ubwo ofisi ntago ari ofisi ya church, nubwo na church nayo ministry iba i Kigali. Ministry yitwa Wisdom City Kingdom Diplomats, cyangwa se ni Wisdom City ariko abahasengera bakitwa Kingdom Diplomats, la diplomate de la royaume. Bita binagaragaza bikagira n'imyizerere. Aho moto yacu twe tugira moto, wenda nta yindi church nzigira moto, ariko twe tugira moto. Ni nk'intero n'inyikirizo, wenda niko twabyita. Moto yacu iravuga ngo knowledge is power, information is liberating, hard working turns miracles into a lifestyle, love and smart thinking gives life from access to success. Ayo ni amagambo umuntu uba muri ministeri agomba gushyira ku mutima we. Ucyumva ayo magambo uhita wumva aho twerekeza mu myizerere. Ntabanga ibitangaza twemera ko biba, abahanuzi barimo, ariko cyane cyane tugashyira imbaraga mu bintu bijyanye no gushaka ubumenyi, kuko twemera ko buri mukristo wese agomba kugira ikibazo akemura mu isi. Aho kugira ngo roze ujye wirwa mu misozi uvuga mu ndimi, uvumbura WhatsApp ayivumbura, uvumbura Facebook ayivumbura, wowe uraho gusa. Wenda bavumbura umuntu bavuze ngo mbura umugabo mbura n'igifundi. So unanirwe gucreate YouTube as YouTube, unanirwe no gucreate wenda channel kuri YouTube ngugire followers 10,000. So it's kind of rotwe angaho muri Wisdom City nyine buri muntu wese agerageza wishurirwa cyangwa se kwishakashaka no kwimenya no gusobanukirwa purpose y'ubuzima bwe, impamvu Imana yamuremye, icyo ashobora kumarira societe, humanity. Wenda reka nkwereka nk'iyi definition nakoze.
kuki mbizanye mu kwivuga nyine ibyo umuntu yizera nibyo we. Umuntu umwe yaravuze ngo a man is not what he did but what he believes. Burya nushaka kumenya umugabo uzicare mu mugane ugerageze kumva ibyo yizera uzabumenya umugabo wayo. Nkunda gukora ama definition yanjye. Iyo mbonye definition idakoze neza nge nkora yanjye. Iyo mbonye hari akantu kanjemo nkora quotes. So iyi rero ni definition nakoze ku buryo wayikoresha wese ku isi yose yakumva ko ari gukoresha definition copyright yayo ari ya Mutabazi. Nzayandika mu gitabo ndi gushaka kwandika. Namaze kwandika ibitabo 33 ubwo ndacyari mu kwivuga na Mutabazi n'umwanditsi nanditse ibitabo 33 byinshi bari mu Cyongereza. Hari igitabo mperutse kwandika ngifite na hano ndangize gutya batakibona, African Poverty is a Choice. Ni igitabo cyamenyekanye cyane kandi kiri mu bwenge bwinshi. So abantu bamwe bahita nibaza ko na Apotre nyine ajya mu bintu bya African Poverty. So abantu kuko babaye abanyedini bananirwa kubaka ubwami bw'Imana. None nge nashatse gusobanura ubwami bw'Imana ni iki. Ndavuga ngo the kingdom of God redefined. Ndabisoma nihuta ariko nse nukuramo umutima wabyo. Navuze the kingdom of God is an invisible perfect country owned by a righteous paternalistic king, Jehovah. Physically, it is the power that generates the passion, wisdom, and understanding and knowledge to influence the governing systems of the world by solving the problems of humanity, reinventing a culture of eternity, prosperity, peace, and joy. Aya magambo uyavuze imbere y'umunyedini yakumva umeze nk'uri kuvuga amahamba. Ahangaha mitangaragara n'abantu bavuga ngo kuki nyine uraposo n'ibindi nk'ibyo. Nta muntu baposo Imana itabimugeze icyo gihe abari munyamitwe. Ugomba kuba poso wabigizwe n'Imana ariyo yavuganye nawe kubw'icyo. Ukanamenya ikigutumye ukanakora responsibility za poso. Hari abantu bishizwe ko abaposo namwitegereza nkabona atazi ibyarimo. So atavuga ni yarabihimbye cyangwa se ntazi inshingano ze. Ahora avuga nka prophet, ahora avuga nka teacher, ahora avuga nka pastor, ariko nta onction apostolique ndi kubona, nta message apostolique ndi kubona. Ubutumwa bwe subw'intumwa, amavuta ye ntagara intumwa. Donc kuki arwana intambara yo kwitwa intumwa. So nicyo navuga. Mutabazi ni intumwa yahamagawe. Nize construction engineer, construction kuri Tom Mabarase nyabashyira Chikinamic, njya kwiga Kiste. Then nyuma yaho nza kwiga licence ya theology niga na masters ya theology, iyo bita theology of divinity cyase masters of divinity. Mbumwanditsi nabwo Imana yavuganye nanjye. So nemera ko Imana ivuga, ariko nkanashinja abantu bemera ko Imana ivuga benshi kudashaka gukoresha imbaraga z'ubwonko bwabo, kudakoresha imbaraga Imana yashyize mu muntu, ahubwo bagashaka ko ibintu byose byikora mu buryo bw'ibitangaza iyerekwa bagashaka kurisimbuza smart thinking. Iyerekwa bagashaka kurisimbuza gushaka inama ku bantu no guhura n'abantu. Ibi byose rero bigatuma bakomeza kudindira no kuguma hasi. Nge nemera yuko ubwami bw'Imana iyo abatwara bisobanukiwe neza, umuti wa covid wakabaye korwa n'abarokore babandi bavuga mu ndimi. Akavuga ati ndumva ndimo mpishurira. Kubera iki wayo? Kubera icyo utekereza gutyo Apotre? Kubera iki? Nkuko nasobanuye ubwami bw'Imana ugomba you have to solve the problems of humanity. Ni imbaraga duhabwa mu bwonko bwacu, mu bitekerezo byacu, ikazana kwa kudapfana bwabwizana y'amahoro na wa munezero n'iterambere, prosperity. Hakabaho kwinfluence cyase guhindura isi n'abayituye, cyane cyane inzego z'ubuyobozi bwazo. Ibyo byose bigakorwa mu Mana n'ubwenge bw'Imana no mu mahoro no mu muco w'Imana. Rero kuba Israeli, kuba nta abanyapalestina batarisibye cyaba intagombwa z'Abasilamu, nuko ifite imitwe ikomeye yiperereza n'igisirikare gikomeye. Nuko ufite satellite ebyiri mu kirere. Hari n'abavuga ngo Amerika ngo nuko ngo yiproteja. Ntago yayiproteja baramutse ateye nk'abarundi wenda n'urugero. Ngo nanze kuvuga abanyarwanda. Baba proteja kubera ko Abisirayeli n'abantu Amerika icungiraho cyane. Ibi amateknoloji menshi mu gisirikare cya Amerika menshi usanga yarakozwe n'abanyayisirayeli kandi ari nabo bayahagazemo. Muri nazo usanga harimo benshi. So none bakavuga bati iki gihugu kidufitiye runini, tugifitemo inyungu nyinshi, bagakorana mu buryo bw'inyungu ku nyungu. Rero iyo umuntu avuga ngo impamvu barinzwe nuko ari Imana yabavuzeho and everything, ntago mbyumva. Iyo aba nabo birwa bazamuka za Kanyara nkuko tubikora ntaho bagera.
bo barakoresha ubwonko bwabo. Iyo agiye kwiga mu ishuri avuga ati umunyayisirayeli nk'umuntu w'ubwoko bwabwo n'Imana agomba kudomina andi mahanga, kandi icyo ngicyo ntabwo kikiri ikintu kivuga ngo Isirayeli hari kirusha andi mahanga. Tugiye muri doctrine tukafata umwanya nabigusobanurira, ariko bo icyo kintu cyo kumva ko ari ubwoko bwatoranijwe gituma bakora cyane, ntabwo gituma basenga cyane cyangwa se banebwa cyane. Rero ubu burokore burimo ubujiji, burimo ubunebwe, burimo kudatekereza, burimo kudakora, burimo kutubaka ibintu, burimo kumva ngo ejo no kujya mu ijuru bagakwepa isi. Idini ivana abantu, ibwira abantu ngo turavamo ngo turajya mu ijuru, bakikuramo isi bakumva ko ntacyo ibarebaho. Ubwami buzana ijuru mu isi, umuco w'ijuru ukaba mu isi, noneho bya bikorwa bigomba gukorwa mu isi bigakorwa ariko bikoreye ku mahame n'ubwenge by'ijuru. Tukiraho Apotre, binteye kwibaza iyo myumvire cyangwa iyo myitwarire y'abarokore kumva ko kuzamuka akanyarira, guhora mu masengero ndetse no mu byumba ari byo bazakura imibereho cyangwa ariho bashobora gukura imbaraga z'umubiri ndetse n'izindi mbaraga zigaragarira amaso. Iyo myumvire buri ikomoka ku kikomoka? Bikomoka kubigisha hafi ya ntabo. N'ubanga abantu benshi bigisha n'abantu byajemo arabyongoza haza kawunga ahita ajya kwigisha Bibiliya. Ababwiriza bo turabafite bahamagawe, n'abahanuzi bahamagawe, n'abatubeshya nabo bazamo. Uretse ko benshi batubura atangira arahamagawe bikaza kurangira atangiye kujya avangamo kugira ngo impressione abantu. Hari nabo nzi akubwira ikintu kimubwiye Imana akanagwa ibimenyetso byacyo byuko kizaza, ukazabona bije kwa kundi, ariko yari yarakubwiye ngo ni Mr. tubizazira bikazira amezi 5. Mu yandi magambo amezi 5 yabikoze ashaka ko impressiona no kwereka kakazi. Ariko suko impano z'ubuhanuzi zitariho ni impano zo kubwiriza no gushumba baragerageza, uretse ko bitari neza. Ntago ari neza. Umuntu ashaka kwitwa umushumba bamwite daddy, ariko wareba ububyeyi bwe bwo mu mwuka ukabona ntabwo. We arabwiriza ni nkamuvuga butumwa, arajya hariya ku ruhimba akabwiriza ati mushumba afite ijambo ryo kubwiriza cyafite amavuta, ariko umushumba akeneyeho gushumba, kiretse nimba yitiranyije kubwiriza neza no gushumba. Mu by'ukuri rero navuga icyo kintu cyo kuvuga ngo hari hakenewe kuboneka abantu bafite umuhamagaro batabihimbye w'intumwa kandi babigisha, bakigisha abantu ukuri n'ibyishingiro by'agakiza muri iki kinyejana tugezemo. Bumvisha ibintu nabi rero kuko babyigishwe nabi. Iyo umuntu yigishwe nabi amenya nabi agakora ibintu nabi, nyine byose biba nabi. Bituma niyo bari gusenga, buriya bari gusenga kugira ngo abone amarenza munsi, dore ko byabana 9 avuga ngo mubyare mworoke mwuzuri, sinabyo no kwigishwa nabi. None bikaza kurangira abaye uwo muntu nyine nibyo ari gushaka no kugira ngo abone amarenza munsi, kuko wategereje ijuru. Ameze nk'umuntu kuvuga ngo mbona ibyo njya mbona ibyo nambara njye mu ijuru. Mu gihe ubwami bw'Imana avuge ngo mpindure iy'isi, ibibazo bafite byose mbikemure, babeho neza, babone ishusho y'ubwami bw'Imana cyangwa se y'ubumana muri iyi si. Ijuru rizaza hano mu isi, habe ijuru rishya n'isi nshya, tube muri ubwo bwami bw'Imana aho none nta gupfa nta kubabara. Ariko na mbere yuko ibyo biza ugaragaza ishusho yabyo cyangwa se uzana ishusho yabyo. Urugero, hari abantu batazi ko buriya Yesu agenza amaguru hejuru y'amazi ntabwo yarakoze igitangaza. Mu bwami bw'Imana cyangwa se yaza kugenda hejuru y'amazi akongera agahura na Adamu mbere yo gukora icyaha, nta gitangaza cyari kirimo ko Adamu yari afite ubushobozi bwo kugenda hejuru y'amazi. Yisomye mu itangiriro ibice bihagaragaza yuko muri Edeni hari harimo imigezi, umugezi usohoka bigabanyije mine, harimo witwa Gihoni, Pishoni, Hidekeli na Eufrate. Nimba Adamu yarashaka kujya kurya imbuto iri hirya Hidekeli cyangwa ya Eufrate, yagombaga kwambuka ate? Ntabwo arazi koga, ntabwo ari ifi, ntabwo Imana yamuremye azi koga. Yagomba kwambuka agendesha amaguru hejuru y'amazi cyangwa se akaguruka. Biriya Filipo yakoze amaze kubatiza inkone, akava mu butayu akagwa muri Azoto. Nubango urumva yuko indege already ni igihwayihwayi, ni igisanira cy'ibyo twari dufite muri Adamu twakoraga naturally, none ubu turabikora turi mu byuma mechanicum. Ariko ubwami bw'Imana nyine ni ukugira ubwo bushobozi bwo kuba indege idahari, ukavuga uti kuko ndi kumva ko mu bwami twagurukaga, ngiye gushyiriraho abantu ubundi buryo baguruka mu gihe cyamaze kwangiza ubwo bushobozi n'ubwo butware twari dufite dominion. Noneho ukavuga uti kuko abantu bagendaga hejuru y'amazi n'amaguru, noneho ngiye gukora ubwato. Cyangwa se wenda ubwato bwarakozwe, ngiye gukora ubwato buri ku yindi class Titanic, cyangwa se ngiye gukora ubwato buri electronize kuri rwego, ndashaka kwiga kugera kuri urwo rwego. Cyangwa se ndakavuga ati ndakora telefone. None zikeka yuko Imana igiye guhamagara umuntu ko tuvugana nayo umunsi ku wundi, wagize ngo ishyiraho telefone.
no simpamagaye kutumva twicaranye kwivugana n'umuntu mwicaranye ntumenye n'ibyo muvugishije ni ukuvuga ngo impanda nivuga Imana izafata ubwato n'izo modoka n'izo ndege navuze n'amatelefoni twike niko muri Petero handitse noneho twongere dusurane bwabo twari dufite muri Adamu atarakora icyaha ngenda hejuru y'amazi ninshaka kuvugana n'umuntu uri muri Amerika mpite muhamagara nta gukompoza nimero nkuko Imana igiye kuvugisha nta gukompoza nimero kandi urumva yashaka no guhindura kuvugana n'undi akumva yashaka no kuvugana na batanu icyarimwe bakumva nuvuga ngo abo bakoze amatelekomunikasiyo amakampani y'amatelekomunikasiyo ano ma WhatsApp n'ibindi biki ni ibintu bifitemo ideology y'ubwami bw'Imana gusa ni ibintu by'igihwayihwayi ubwami bw'Imana bwo burarenze nayo mpamvu abantu bamwe banga gukizwa tuza tubabwira idini ariko nje mbabwira ubu bwami nta wabwanga kuko abona ari uburyo bwo kuba yabona ibyo n'ubundi yahirimbaniraga ajya gukora ibyo byaha n'ibyo bindi byose agasobanukirwa ko muri we harimo ubushobozi bw'ikintu yakora isi kamwubaha amafaranga akayabona agatera imbere akagubwa neza ndetse umuntu wese Imana yamuremanye iyo power noneho iyo umuntu ari mu isi wese abasha n'ushaka power ariko ntago abazi icyo ashaka abashaka imbaraga abashaka kugira ibintu ayobora kugira ibintu aho umurongo noneho ugasanga kutabisobanukirwa bamwe birirwa barwana intambara zidasobanutse so mu by'ukuri uwigisha abantu idini cyane cyane abanyafrika yarabahemukiye so ni ikibazo aposo ni ikintu ngiye kukubaza waruvuze uti nicyo warukomojeho mbere uti bigishijwe nabi bibakukiramo none nabo bari kwigisha nabi ni bande babigishije nabi abo bigisha dufite ubu ngubu bituma nabo batwigisha nabi urumva ubutumwa bwiza bwazanywe n'abazungu ariko sindakomeza kuvuga abazungu ko nabo baje aribwo bazi kariko kuri ariko ni gihe kigeze kugira ngo uko dusenga tuvugana n'Imana natwe turebe ibyo batwigishije turese kwari ukuri tugende natwe tureba tugenzura kandi Imana irahari umwuka w'Imana urahari kugira ngo aduhishurire iyo ushatse kumenya uramenye icyo nabonye mu mwuka no mu Mana iyo ushatse kwigira umuntu udashaka kumenya Imana irakureka ukaba uri ignorant kandi iyo uri ignorant buriya Satana akugira yifundigira ibivuzo uragenda ukagera gusengera amafaranga ukazanda upfa utayatunze ukarinda upfa uri aho ngaho ariko warashoboraga kumenya bwa bwenge bw'Imana buhishwe mu byanditswe none ukaba ari wowe ukora ibyo byogajuru n'ibindi bikitse izindi technology zizakurikiriza zihari zikazaturuka mu bana bitorero kandi bakazizana mu by'ukuri kubw'ubwami bamenye niyo Mana bamenye ariko abantu barabanga uri kuvanga iby'isi n'ibyo ngo n'iby'Imana ni nayo mpamvu uzasanga bimeze nkaho abantu badasenga basa naho binuba basenga Bibiliya sikivuga mu Baroma ibice 12 umurongo wa 17 baravuga ngo ubwami bw'Imana sukurya no kunywa ahubwo nubwo gukiranuka n'amahoro no kwishimira mu mwuka wera ngukorera Kristo aricyo anezeza Imana kandi ashimwa n'abantu twakabaye tugira itorero isi iduhabuka nkuko wenda isi isa nihabuka Isiraheli isi ivuga iti umva bari abantu icyambere mushwanye nabo ubukungu nibo bahagazeyo inganda nibo ba mbere muri science na technology bari imbere batwivumbe se twaba bandi ahubwo iyo ubwo nibwo bwami ibindi ni idini yego nguwo ni Apotre Mutabazi maze iminsi ugaragara cyane kuri social media utanga ibitekerezo bitandukanye wigisha inyigisho zitandukanye mu nyigisho zawe zagiye zigaragara cyangwa muri iyi minsi zagiye zigarukaho hari inyigisho wavuze ahantu kuri televiziyo runaka ukomoza ku kintu cyo gukizwa wabigarutseho cyane utanga n'ingero uvuga umuntu ukijijwe n'udakijijwe ugaragaza ko hari abantu biyita ko bakijijwe kandi badakijijwe ukubona umuntu kubera imyitwarire ye hanze cyangwa imyambarire ye baramufata nk'udakijijwe kandi koko mu mutima we akijijwe ibintu nk'ibyo nanjye byanteye kwibaza nti umuntu ukijijwe ubundi nyirizina umuntu yamumenya ate cyangwa yamumenyera kwihe imyitwarire nyayo ku buryo uwajajenga nyine yagira icyo ahera wenda ibyo birajyana n'ibyo abantu bavuze ngo kuma abakristo bitiko amanga Shadiba ariko nyine saba uri umuntu utarashumba abanyamatiko agira ngo n'abantu none abanyamatiko bavuga mu ndimi nagatangaza kuko we nibyo agiye gusenya abisenya avuga ko yahishuriwe ahisenya avuga ko Imana yabimweretse akagusenyera ingo bamwe akababwira ngo Imana yambwiye ngo uyu mugabo si uwawe ugasanga baradivorce itikurira hanze n'ibibazo biraha nibyo navugaga ahubwo ariko hariho kugenda mugafata bano bantu abo ba Shadibu ba DJ Pius n'abandi bagiye batandukanye bari gukora kariyeri zabo
mukahita mubibatiza ubupagani, bigatuma bumva ko hari, kuko nimwe babona, bigatari bituma bumva ariko Imana itabemera baje kuyisanga. Ikindi bakumva ko ari kugira ngo bakizwe bagomba guhita bahagarika kariyeri zabo. Ibyo byose ugasanga bibujije abantu gukizwa, ndetse ugasanga bimeze nk'aho ivugabutumwa ryatunaniye. Uwaje n'uwo ni wa wundi washonje, ni wa wundi wapfuye nabi, ariko ubundi cyangwa se wa wundi wabwiye ngo azarimbuka agahita yumva ubwoba buramwishe, ariko uwo muntu utari kwemeranya n'izo teori zawe zo kurimbuka uri kumuzanira wenda atarayashyikira, ukabona birakugoye kumubwiriza no kugira ngo yegere Imana, asanga Imana. Agakiza rero kabonwa kubwo kwizera. Salvation comes by faith. Agakiza kaza kubwo kwizera, gukiranuka kuboneka kubwo kwizera. Ahubwo kubera ko abantu nyine nakomeje kubwira ngo abigisha dufite ni hafi ya ntabo, ibyo bigisha ni filozofi zabo n'ubunyedini. Ambara ibigeza aha garura ngaha, ejo turajya mu ijuru, ariko bikaza kuba ikibazo bigeze ahantu hamwe na hamwe. Biraza gutuma uyu muntu utiteguye kureka bya bindi byose yakoraga ngo ahitaze, arumva ko atagomba gukizwa. Ariko murekaze akomeze ibyo yakoraga nta nacwavanyeho, umwigisha Imana, umuhuze n'Imana, ahure n'Imana ku giti cye, byuzura umwuka wera. Nimba ari imyenda agomba guhindura azayihindura, nimba ari ibyo agira birebire azabigira birebire. Uretse ko ibintu by'imyambarire byo noneho abantu barayobye mu bintu byita ko bayobye, babyumva nabi. Nubango Pastor, ku buryo umuntu yakambara ubusa ukaba wamushyigikira uti nta kibazo, kandi uburya iyo umuntu akijijwe, iyo ukijijwe waba ukijijwe ku mutima, ugomba no kubigaragaza. Niba ari mu myambarire, hari igihe wambara ku buryo abantu ucumuza abantu, reka mbivuge muri ubwo buryo, kandi ucumuje umuntu nta kiba umufashije. Wakumva ushyigikira icyo kintu ntiyavuga ati Pastor ari kutuyobya. Gucumura gushingira ku mitekerereze yawe, filozofi yawe, umuco wawe. Nubango imyambarire ijyana hanini n'umuco kurenza uko ijyana n'ibyanditswe muri Bibiliya nkuko abantu bitekereza. So mu by'ukuri rero nagira ngo abantu bumve iki ngiki. Reka mfate urugero. Umuco w'u Rwanda urawoze? Abakobwa bambaraga iki? Kera rwose u Rwanda rukiri u Rwanda nta muzungu urahagera, bambaraga iki? Zabaga zigera yenda ku bakobwa uko bikeka. Zitwaga ngo iki? Hari inkanda, hari ishabure, sibyo? Ukeka ishabure yagarukiraga wenda bakindaga ku myanya ndangagitsina gusa. Ubwo si nka bikini unuyishushanya akukuna ko kari kameze, gakinga ku mwanya ndangagitsina gusa. Si nka bikini, si nka buchikopa wenda karangiza kagacihinga n'inyuma, amabere yabaga ari aho ngaho, wenda akaba n'ufite n'akandi kanashyira ku mabere, ariko gafata hano gusa. Nazo urumva yatari ishusho ya bikini buriya. Gusa wenda kuko umucukura bagira igihe cyo kwambara imishanana, abazungu baje bari kuyikora nyine. Ariko nk'iyi Imana iza mu Rwanda rw'icyo gihe, kandi kaza ari ubwama atari abazungu baje kuducuruzaho imishanana, utagira ngo wari kuza ari aposo azanye ubutumwa bwiza, yari kubura kubwiriza abantu bakinyize ku gitsina gusa. Ntabwo ari kuza ngo tuvuga ngo cyangwa muri kwambara usanga ibi ni ibyaha ngo mwihane. Yari kuza akabwiriza abantu bambaye udukinze ku gitsina, cyo kuza uko umuco ugenda ukura bikagenda bijyana nawo. Uyu munsi mu Rwanda nuko u Rwanda bafata ibintu, imitekerereze y'Abanyarwanda. Ntabwo ndi apotre nashyiraho dread, ariko nzi abapotre benshi n'abahanuzi benshi muri Amerika bafite dreads babagabo. Ngiye kubwiriza muri Miami Beach, America, mu Nyamirambo mu Biryogo. Imana yampamagariye kubwiriza urubyiruko, nshobora kwambara deshire. Ariko uyu munsi mutabazi sindi yumvamo inyota yo kwambara deshire. Ariko nanone sinabona uwambaye deshire mbwiye ngo ujye ukizwa ngo kwa generalize oya. Ariko nanone hari ikindi cyaro wajyamo. Nk'urugero kamwereka, hari icyaro najyamo sinambara uko nambaye. Nkaba ngomba kwambara ishati na karuvati nimba nshaka kwitwa umukozi w'Imana, kuko niyo myumvire bafite. Nanatangaye umuntu mwarambaza ngo ubwo se ngo kwambaye gutyo ngo ubwo imwemwe nizagaragara. None ndamaze se abakobwa iyo bagiye mu makwe
bacu b'abarokore baba bambaye ibintu bigarukira mu ijosi hano kubiza abadamu n'abakobwa bakunda kwambara bimeze bite wibuka abari akantu k'agasengeri gafite umushumi hano kafite ukuntu nyine kagize gute akambaraho umukenyero we akajyamo n'abaminisita se ntibabikora hano batagaragara ngero n'isengeri yangira ajya gufata mu ijosi bo bigira nk'aha ngaha ni ikibazo cy'imitekerereze ni ikibazo cy'umuco just like that anibyo nabwiye abantu bavuga ariko rero muzicara umunsi umwe murebe uwo Shadibu arakora kariyeri ya manekina arakora kariyeri y'ubumodo aramamaza imyambaro itandukanye wenda nubwo atarajya kuri level ya Kim Kardashian ariko ari kubaka kariyeri yo muri ubwo buryo nawe yakifuza kuhagera ese umurokore ntagira uruganda rw'ama underwear amasokoreke yarugira none se uruganda warugira rutamamaza izo sokoreke zikazacuruzwa mu isi yose rugomba kwamamaza ni gute wakamamaza ikariso utayambaye none se wayambara inyuma y'imyenda ubu akambara ikoboyi ugashyira inyuma ikariso kugira ngo ubone uyamamaza no uraza gufata umuntu ayambare namara kuyambara bafotore nimamara gufotora bashyire ku byapa n'ibiki wamamaze ya marike boxer barashaka umusore ayambare mwiza bogari ikibazo uyu musore wambaye boxer we ashobora kuza gusenga bakumva nta kibazo kandi yamamaje boxer bamufoto yambaye ari kuriya mukobwa wenda bagiye gufotora yambaye underwear cyangwa string ko bari kuzamamaza bakamubwira ati urayambara hasi hejuru nta kiri bwambare bifate hano gutya niyo foto bashaka gufata ubu namutabaza bivuze ngiye ku rwame bati ye atubwo n'ubupagani nakweretse ko umunyarwanda wa kera bambaraga bafite amabere ngo y'imitemeri benshi yabagaraho nta kantu kabaga kariho na kamwe no mu muco wa South Africa harabonegeze mbona uzabona mu ndirimbo ya Kidube yitwa Ding Ding baba bari kugaragaza umuco hariya ko amabere ari hanze kubera ko uwo muco ariko waburi iyo bagiye no kuserukira iryo serukira muco cyase kwiziza uwo muco bakuramo ahandi gushaka kwereka ngo nujya kubwiriza aba bantu icyambere no kubabwira ngo bapfuka amabere yabo ni ubwo aho ndi gushaka kujyana kure kugira ngo ubone ko inyigisho bashatse gufatikanya ibintu byinshi cyarimo niba tubwira uko ariko bituma abantu bose bakizwa cyo bavuga ati impamvu turi kwambara ibirebire ni iyi ngiyi none numara gusobanura impamvu yo kwambara ibirebire ndayumva nitonze ariko utafata ibintu ngo ubyita gakiza ubwo amajipo maremare niyo gakiza urwuza ibintu byinshi cyarimo none ugafata ibintu Paul yabwiye abantu bafite imyizerere runaka ngo bagire udutambaro kubera ko umuco wabo yabwiraga bagombaga kujya bavuga batwikiriye umutwe abamama ntago bari bemerewe kuvugira mu ruhame ibyo bintu abantu bajye bicara bige kubyumva no kubyanaliza neza niho nakubwiye ngo abigisha bacu ni hafi ya ntabo arafata ibintu yumvanye abakoloni n'ibyo yumvanye abandi bantu n'ibyo yumvanye uwo yasanze kanyarira agahita abyigisha abantu ngo uko niko kuri abigisha basoma basesengura bayoborwa n'umwuka w'Imana bumva ijwi ry'Imana bafite ubwenge kuko ubundi twakabaye wenda tubwirizwa tugahanurirwa n'abantu batize batanasoma kuko ngiye kwiga mfata impande ebyiri ushobora kwiga mu ishuri cyangwa ukigira mu gusoma gusa nandika ibitabo byiza by'imiyoborere y'ibihugu ntago ari uko nayoboye n'imirenge ndasoma tu urumva ko hari undi wagiye kubyiga Harvard ariko ashobora kuza agasanga teori zose zinanye ndazizi ndavuga ngo umwigisha yakabaye asoma Bibiliya inshuro nyinshi zishoboka akayisesengura akayitekereza akayikaraga bishoboka agasoma ibindi bitabo by'amakomantere biblique akakora ubucukumbuzi bitabo mvuga harimo n'iby'abantu bajya kwiga mu marayo mateology bitandukanye angeza akanasoma ibitabo by'ubwenge bisanzwe psychology sociology ubucuruzi entrepreneurship umwigisha mwiza yakabaye asoma ibyo bintu byose ariko dufite abantu bavuga ngo ndigisha stili nta cyazi adasoma akajya kwigisha ku ipantaro atazi ipantaro ubundi ijya kuza mu isi yaje ryari ipantaro bwa mbere yaje izaniwe abagore kugira ngo unabyumve ko ushatse kwatuza abantu wakabaye watuza abagabo bambara amapantaro kubera ko ipantaro bwa mbere ikorwa yari ikorewe umugore niyo mpamvu mu gihugu cya Scotland bo kubera bakunda gusa n'abagumana wa muco Maria mu boyiza mu gace bita Scotland abagabo bambara amajipo abagore bakambara amajipo kilote
urabona yuko nujyanira ijambo ryo kubwira abantu ngo bavanemo amapantaro muri amakabutura, uzagerayo ugiye kubwiriza abagore bakuremo amakabutura usange ni nayo bambara yonyine, ahubwo bigusabe kubwira abagabo ngo bahindukire bambara amakabutura, abagore bahindukire bambara amajipo. Uzaba wishe umuco rero, ntabwo Imana ikora iryo. Pastor tukiri aho ngaho harashobora kumva ibi ngibi akavuga ati pastor ari gushyigikira ibintu bishobora gukurura imico mibi. Ntekereza ko gushyiraho kondisiyo zo kuvuga bati bajye bambara bikwize, iyo nayo ni discipline kandi biri mu bintu Bibiliya itorero rishingiraho. Ugize neza ko byita discipline, ntubyite doctrine. Discipline irahinduka uvuye mu itorero ujya mu rindi. Ikibazo wowe kukibigisha abantu ntubabwira ko ari discipline, bakajya bacira bene se imanza ngo bambaye bikini ngo abandi bambaye ipantaro. Ni discipline yiwanyu siyo yibunaka. Nkuko urugo rwawe rugira discipline rugenderaho, n'urwange rukagira iyarwo. Ariko hari none ibyo abanyarwanda duhuriraho. None icyo gihe tuvuye muri discipline tugeze muri doctrine, none iyo tugeze mu by'Imana. So ndavuga rero ngo abantu nibavuga ukuri, izi ni discipline ziwacu ariko ntabwo ari doctrines za buri hamwe. Ikindi doctrine nizivana mu Rwanda zirajya no muri Amerika zikiri zimwe, zirajya no muri cyo naho ngaho bafite umuco kwa ding ding. Hano muri Uganda bakaramoja bambara ubusa buri, niwo muco w'ubwo bwoko. Nimba rero uhise ufata minuka yigira inyigisho, nugera karamoja urababwira iki? Kuko already urajya vuga ngo ntimukambare mini, deja nubumbura amaso usange bambaye ubusa buri. That's the culture. Pastor Hagara kubishyigikira. Erega bundi reka nkwereke umukobwa wambaye bikini ari kwamamaza ibyo yamamaza ko ariyo kariyeri ye. Nimbanze nemere yuko kariyeri ye nta kibazo ifite, no kwambara bikini nta kibazo bifite. Nimba umuco w'u Rwanda utabirwanyije, ntabwo ikibazo kiraza mu by'imyizerere. Ahubwo ibi bakora inyuma yaho ngaho nibyo bibi, ni nabyo bimureba. Kandi ibyo bibi tushobora no gusanga ari muri koraro bikora wambara na yajipo ndende. Mwani magambo rero ibi si cyo kibazo, nako ibyo akora si cyo kibazo, ahubwo ibi bakora ku ruhande nibyo agomba kureka. None senda nk'urugero, tugize umuntu tugasanga arizo bikini arazambara, arizo kwamamaza iyo myenda arabigira, nge ndamuzi, yashatse ku myaka 23 ari isugi, ari umukobwa kandi yambaraga bikini akajya ku mapisine. Noneho ubwo bambara amajipo maremare tuzanye busugi metre ntitwasanga barasugiwe. So urabona yuko twe twafanze ibintu. Umuntu ananirwa no gukizwa ariko kubera ko ngo akora ya ma discipline akumva ko ubwo ari umukristo umugenzi ujya mu ijuru. So urabona rero kuko ari kubura wa muntu umwigisha. Cyo koze icyo nzi nuko kuyoborwa n'umwuka bigo ntago bisimbuzwa. Umwuka ashaka kuyobora kwambara birebire, umwuka ashaka kuyobora kureka kudefiriza. Ariko nidufata ngo mukorogo bibaye icyaha, kumakiya bibaye icyaha, gushyiraho makeup bibaye icyaha, rouge à lèvres bibaye icyaha, tiro bibaye icyaha, bikini bibaye icyaha, buchkopo bibaye icyaha, mini bibaye icyaha, ipantaro ya deshire bibaye icyaha, no kwambara nk'uko Apostle Mutabazi birahinduka icyaha. So aho ngaho tuzaba twananiwe kumva agakiza icyari cyo. Tuzaba twibereye mu by'amadini n'imigenzo n'imihango n'amabwiriza atagira. So numva wenda twanakerekera ku musozo ndewe nyaraketse niba ari ikindi kibazo cy'ingenzi cyane, ariko uko niko kuri. Ntago byakuraho yuko nambara birebire, ariko nayowe n'umwuka w'Imana kubw'umuco waho ndi. Cyane cyane umuntu wese nite ku muco wahari. Ko wambaye ipantaro icitse ku mavi, ugiye gusura so mu cyaro cyaherera abandi, urumva ibyo bintu biravamo. Niyo tutabaye ibyo mu idini, urumva ibyo bintu birimo.